Bavandimwe, none nshimiye Imana ko iduhaye umwanya. Reka nshimiye Imana hanyuma dukomeze gahunda twari twihaye kwiga mu gitondo. Reka nsenge. Mwami mwiza, tugushimiye ko uduhaye uburyo kugira ngo twongere kwiga ukuri. Turakwinginga kugira ngo Mwami ibyo twiga bijye bitugira umumaro, bidukure mu mwijima bituzane mu mucyo kurushaho, bidukure mu ntege nke bidushyire mu mbaraga, biduhe gukunda Kristo cyane. Nubwo tuzi ko urwo rukundo rwacu atari bwo ruduhesha agakiza, ariko biduhe kwera kugira ngo tumwubahishe turi hano ku isi, wadukunze akatwitangira akaduhanaguraho ibyaha byacu byose. Ndagusaba Mwami ngo utizere ibyo umuhumura byizere, ubyizere nawe umuhe kubikomeraho. Urakoze. Mu izina rya Yesu Kristo, amen. Bavandimwe, nk'uko twatangiye ubushize tureba ko twahereye mu Bakolosayi igice cya kabiri, tubona ko Bibiliya itubwira ko ngo ibintu byose byabaye mu isezerano rya kera nyine Imana yakoreshaga byari igishushanyo cy'uzaza ari we Kristo. Urugero, intama zatambwaga, Yohana abonye Kristo azavuga ngo dore intama w'Imana ukuraho ibyaha byo bari mu isi. Ni ukuvuga ngo niwe ntama, ibindi byari ibishushanyo. Twabonye ko nyine bivuga ngo umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Narimvuze ibitambo, abatambyi, abarewe. Tubona ko tuzabireba muri iki gitabo kigenda twigamo ingingo zitandukanye, ko abarewe bashushanyaga ubutambyi bwa Kristo. Amaze kuza, ibyabo byabaye nka bya bindi ngo niba ngo nyiri umuringa yaje ngutega akaboko. Nyine bavuga ngo wabaga wambaye akantu ku kuboko, hanyuma nyirako yaza ukakamuhereza. Nyirabyo rero yaraje. Nabigereranyije na pla y'inzu. Uba ufite pla y'inzu ishushanyije, ariko ntiwatura muri pla. Ugomba kubaka inzu akaba ariyo uturamo, niyo ifite akamaro. Pla iba irangije gahunda yayo. So rero ndagira ngo noneho ubu turebe, dutangire ku ngingo ya mbere, dutangire kugenda tureba ni gute Kristo yaje gusimbura ubundi buryo Imana yakoranaga n'abantu mu isezerano rya kera, kandi ni mu burihe buryo ubwo buryo bwose ari we bwatungagaho urutoki, ari we wari kuza kugira ngo ibyo byose bisigare mu biganza bye. Uwo murimo, mbese tuvuga ngo Kristo ni we byose, tuba tuvuga iki? Tuba tuvuga ko ibintu byose Imana yakoraga mu isezerano rya kera byari ibishushanyo, kimwe mu byo tuba tuvuga by'uwo Kristo ari we n'umurimo azaza gukora. Niwe mbese ubundi, niwe ubundi biriya yose ni biography cyangwa ni igitabo kivuga amateka ye, uzaza n'uko azakora ibyo azakora byose. Reka rero duhere hano mu Baheburayo igice cya mbere, turareba ku mirongo ibiri ibanza, turebe uburyo Kristo koko ari we waje kugira ngo abe usimbura byose, ku buryo uwasubira mu bya kera yaba arimo asubira mu nzu y'amatongo yamaze kwimukwa mu idafite icyo yamumarira. Ndavuga, simvuga ngo usubira gusoma ibyanditswe byari mu isezerano rya kera, kuko iyo ubisomye bikwigisha uwo byavugaga ukamwizera nyine. Oya, ndavuga ushaka gukizwa n'uburyo bw'iby'Imana yerekanaga ari ibishushanyo. So kera Imana yavuganye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, naho muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umuragwa wa byose, ari we yamenyesheje isi. Mwumve ku murongo wa kabiri utangira ngo naho muri iyi minsi y'imperuka, ni ukuvuga ngo ubu bagiye kwerekana ikinyuranyo cy'ibyabaye mbere. Mubyumve. Hanyuma hano harimo ibintu bitandukanye, harimo ukuri kwinshi, harimo ko Imana ivuga nyine. Imana yavuganiye na basogokuruza mu kanwa k'abahanuzi bayo. So Imana iravuga, none ariko bavuga ko iryo vuga ryayo kera uburyo yabigiraga byasimbuwe n'uburyo ibigira muri iyi minsi y'imperuka. Iminsi y'imperuka ni uguhera igihe Kristo yazaga mu isi. Ngira ngo abajya basoma ibyanditswe bigera murabizi, buri gihe birayivuga ngo iyi minsi y'imperuka. Ni ikibivuga, ni ukuvuga ngo ni imperuka gute, niyo minsi ya nyuma, nta kindi gitegerejwe. Kera mbere ko Kristo yaza, abantu bari bategereje ko aza. Urumva nta buryo imperuka yari kuba watarazi uwasezeranyijwe.
hanyuma rero aje urumva amateka y'isi agabanyijemo ibice bibiri mbere y'uko aza na nyuma y'uko aza nta kindi imperuka ikaba turi mu minsi y'imperuka kubera ko uwari utegerejwe yamaze kuza Yesu Kristo araza yambaye umubiri arapfa arazuka arangije asiga mu isi ukuri asubira mu ijuru ariko urumva ko nta gutegereza kugaruka kwe nk'umukiza ahubwo azagaruka aje guca imanza turi mu minsi y'imperuka rero icyo rero umwuka wera arimo twigisha hano ni uko imana kera yavugaga mu buryo butandukanye yavuganye na basokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi mwumva aya magambo yo atandukanye mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi ubwo bivuze iki imana yavugiye mu kanwa ka Yesaya ivugiye mu kanwa ka Dawidi ivugiye mu kanwa ka Mose murumva kandi abo bose babayeho mu bihe bitandukanye Mose yabayeho mbere ya Dawidi Dawidi abaho mbere tuvuga urugero yaba Yesaya oya Dawidi abaho mbere y'abami y'abandi bahanuzi bahanuye nyuma y'uko Dawidi atakiri ku bwami urabyumva yaramaze gupfa byararangiye ubwo urumva ko abalewi itangiriro gutegeka kwa kabiri byose bibiri biratubwira ngo ni Imana yavugaga ariko ikavuga ngo mu bihe bitandukanye uvuga ngo abantu babayegeye kimwe babayeho mu bihe bitandukanye siko bimeze hanyuma ikagenda ivuga ibizaba Kristo ukuntu azaza ikavuga mu kanwa ka Mose mu gutegeka kwa kabiri 18 ngo hari umuhanuzi uzaza umeze nkanjye ikavugira mu kanwa ka Mose igihe mu byanditswe by'isezerano rya kera igihe cya Mose yababwiraga ko nyine Imana ikaza ikabwira Mose iti kora inzoka y'umuringo yihanike ku giti uyireba akizwe nayo ibyo byari ibishushanyo byerekana uzaza gukiza abantu ubwo Imana yavuganiye mu kanwa k'abahanuzi mu gihe bitandukanye Yesaya igihe cye Yeremiya igihe cye Mose igihe cye Dawidi igihe cye ariko ikindi no mu buryo butandukanye uburyo bwinshi gute hamwe yabarekaga ibimenyetso ikabiravuze ahandi ikavuga amagambo reka mbaho ngere ebyiri kugira ngo mwumve icyo ngicyo mu kugira ngo yerekane gupfa kwa Kristo no kuzuka kwe yafashe Yona ajya mu nda y'ifamaramo iminsi itatu arangije avamo muri Matayo 12 bagiye kubivuga baravuga ngo byari igishushanyo cy'uko Kristo azaza nyine akajya mu nda y'isi mu buryo butandukanye bumva Imana yavuganye n'abantu inyuze muri benshi ariko nanone mu buryo butandukanye uburyo butandukanye ni ubuhe yabwiye Mose akora inzoka y'umuringa yihanika ku giti noneho muri Yohana 3 aratubwira ngo iyo nzoka ngo niko Kristo nawe akwiye kuzamanikwa kuko inzoka ari ikivume nyine yavumwe muri Edeni niyo yagomba kujya ku musaraba nk'ikimenyetso cy'igihe Kristo azaba ari ku musaraba akazaba nawe ari ikivume kubera ko azaba yashyizweho ibyaha by'abazamwizera byose Imana yavuganye na basokuruza mu buryo bwinshi kandi ikoresheje abatandukanye murabyumva ahandi ubwo hamwe ikoresheje Yona mu nda y'ifi ahandi ikoresheje inzoka ku giti ubwo irimo irababwira ahandi ikoresheje ibitambo kubaha ibitambo ubundi ikoresheje abakorinto ba mbere 10 urutare ngo urutare rwagendaga n'abisirayeli ngo yarware Kristo ahandi ikoresheje manu Kristo araje avuga ngo manu yari ikimenyetso cy'umubiri wanjye uzatangirwa abanyabyaha kugira ngo n'ibizera bakizwe urumva Imana iravuga mu buryo bwinshi ndetse ikoresheje mu kanwa k'abahanuzi batandukanye ubwo nuko yari ikoze mu isezerano rya kera ariko rero dore aho isumbwe rya Kristo rizira bya bindi byakeneye gukorwa na benshi bya bindi byakeneye gukorwa mu buryo butandukanye bwinshi ngaho mu nda y'ifi kuri Yona ngaho inzoka mu butayu bayihanitse ku giti ngaho ibitambo ngaho pasika byose Kristo aje yaje afite umubiri wabyo mvuga ngo yaje kuzuza icyo byavugaga byose icyo ni icya mbere ariko si icyo gusa isunge rya Kristo nanone kuri iyo migire ya mbere ribonekera mu kuba we ari umwe Imana yaravugiye muri we muri iyi minsi y'imperuka bikaba birangiye byose nibyo yavugaga muri Yohana 16 13 akavuga ngo umwuka wanjye naza umwuka nzaboherereza akamwita umufasha ngo azayobora mu kuri kose ni ukuvuga iki mwumve uko bimeze ngo ariko naho muri iyi minsi y'imperuka Imana yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo urumva ko akwiye kumvira uwo mwana wayo rero kubera ko niwe wasimbuye ya migire yose ya mbere
reka mbisobanure kugira ngo tubyumve. Ni ukuvuga ngo ba bandi bari bafite inenge, niyo mpamvu basimburanaga. Imana ivuga ku Barewi, nitugera ku gice cya gatanu tuzabona ukuntu Imana inenga ibyo Abalewi bakoraga. Ivuga ko icya mbere bakenaga kwitambira ibyaha byabo bagatamba, mu gihe Kristo wari umutambyi ubasumba kuko atatamba atitambira ibyaha nta byaha agira. Icya kabiri ni umutambyi uhoraho, naho bo barapfaga kubera inenge yabo ko bavukanye icyaha nabo, naho Kristo akaba barusha afite isumbwe kuko watapfaga. So rero dusubiye inyuma gato, aba bahanuzi nabo nuko byagendaga. Icyatumaga baba benshi basimburana nuko icya mbere bari abanyabyaha, icya kabiri barapfaga. Rero ntabwo bari kuba uvuga ukuri ibihe byose. Icya gatatu ntabwo bagiraga mu mwuzuro wabyo. Yohana Mose yavuze igice cye, Dawidi avuga igice cye, na Yesaya avuga igice cye, ntawazanaga uko kuri kose kuzuye. Murabyumva kuwo Kristo azaza akaba ari we n'umurimo azakora. Ariko si icyo cyonyine, ikindi cyari kuri bo nta nubwo babisobanukirwaga mu mwuzuro wabyo. Niyo mpamvu muri Petero wa mbere igice cya mbere mirongo cumi havuga ngo bahanuye iby'imibabaro ya Kristo izakurikira, ngo bakabivuga ngo ariko ntibabyeretswe. Paul yarabisobanuye gatatu gatanu mu Bafilipi mu Befeso, ngo byagaragara ko Imana nigeze ibahishurira iby'ubuntu bw'Imana ngo nko mu buryo yabuhishuye muri iki gihe cy'isezerano rishya. So bari bafite ukuri, yego. Bari bafite bavugirwamo n'Imana, yego. Ariko ibyo mu isezerano rishya bisumba ibyabo, kandi iby'isezerano rishya impamvu bisumba ibyabo ni uko uw'Imana yakoresheje noneho kugira ngo atumenyeshe Imana ni Kristo. Arabasumba rero kuko atakurwagaho no gupfa nyine ngo apfe urupfu rumuherane arekera gukora umurimo we. Oya, yagiye mu rupfu kugira ngo ajye kwica urupfu, narangiza azuka akomeza abeho ari yicaye iburyo bw'Imana. Ndagira ngo iki kintu tucyumve, we nta cyaha yari afite muri we nk'uko Yesaya yari agifite na Mose. We ntabwo yakeneraga kuvuga ukuri kw'igice kuko ubwe niwe kuri, yarabyivugiye ninjye kuri n'ubugingo, ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo. Ntabwo Mose yari kuvuga ngo ninjye nzira n'ukuri, ntabwo Yesaya yari kuvuga ngo ninjye nzira n'ukuri. Rero icyo hano turimo twiga ni uko Kristo ari we byose. Ni ukuvuga ngo ufite Kristo ukuri kose nk'uko Kristo yaguhishuye akagushyira. Reka mbabwire ukuntu Kristo atangaje. Bibiliya ivuga ko abahanuzi bo mu isezerano rya kera bose ngo ibyo bahanuraga byose ngo babibwirwaga na mwuka wa Kristo wari uri muri bo, Petero 1:10. Mu yandi magambo ni Kristo n'undi wagutu ubwira abizera abantu b'Imana icyo gihe, ariko noneho anyuze kuri mwuka we, mwuka wera akaba ari ubikora, wa mwuka Kristo yohereje. Uzagira iki kintu mu cyumve. Hanyuma ari hano ku isi, ubwo ni imbere mu isezerano rya kera, mwuka we arimo aravuga uwo muri, arimo aravuga uko kuri kose, avuga uko azaza, uko azatira abanyabyaha, uko azabazukira. Hanyuma Kristo ari hano ku isi noneho mu gihe cye, ya myaka yabayeho, abaho yigisha ukuri, atoza n'abazasigara bakwigisha. Agiye kugenda aravuga ngo nzohereza mwuka wanjye aze ajye abahishurira ibyanjye, yende ko byanjye bibabwire, hanyuma murusheho kumva ukuri mu kwigisha n'abandi. Paul nawe agiye kwigisha mu Bakorinto 2:15 aravuga ngo ibyo nabanje guhabwa, urabyumva yarabihawe, uwo wamuhaye rero ibyo ngibyo ni uyu nguyu Kristo. Rero bavandimwe, iyo bivuga ngo Kristo niwe muhanuzi w'Uwiteka cyangwa niwe muvugizi w'Imana muri iyi minsi y'imperuka, Imana ikaba yarakupye izindi nzira zose. Mbega ukuntu akwiye kumvirwa. Kumvirwa hiki? Kristo avuga iki? Avuga ko ni ingenzi nzira n'ukuri n'ubugingo. Umuntu wese unyemereye akizera ubutumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana ahita ava mu rupfu akajya mu bugingo, abaye uwera n'umuziranenge mu maso y'Imana. Wowe ukaza ugasaza imigeri ngo uzaba uwera binyuze mu kumvira isabato n'ibindi byose. Na bindi byiringiro usigaje, kuko Imana ntigifite undi izavugiramo. Bya bindi abahanuzi babeshya ngo Imana ngo igukuye mu gitabo cy'urupfu ngushyize mu bugingo, baragushuka. Ujye umubwira ngo ibyo umbwira ntabwo ari wowe wemerewe kubivuga, kuko muri iyi minsi y'imperuka Imana yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo. Yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo mu buhe buryo? Yaba ari mwigisha ryari hano ku isi, yaba ari mu ntumwa ze yazivunguriraga ku kuri zikaza zikakwigisha.
mu yandi magambo nta kundi kuri dukeneye gusigaye intumwa zaranabyanditse ubu byose biri mu byanditswe byera murabyumva kristo yararangije kuvuga muri iyi minsi y'imperuka imana yari irahiye ivuga ko bwa buryo bwinshi n'abahanuzi benshi yavugiraga bitakibikora ahubwo isigaye bivugira umwana wayo umwizera rero afite ubugingo buhoraho umwanga azarimbuka nta kabuza uwanga uko kuri akemera inzira imana yashyizeho y'uburyo kristo anyuze kuri mwuka wera yabwiye intumwa ze ko zigisha ko hariho uburyo imana igira umukiranutsi umuntu atabigizemo uruhare abaroma 4:6 ngo yizeye akizera kwiyereka kwa kristo kukamubarwaho uwanga ibyo azabage yifashe amaraso yenda yakarabye ariko ushaka gukizwa ni yizere uyu kristo imana yashyizeho ko ari we muvugizi wayo wa nyuma abona ubugingo buhoraho ngiryo sunge rya kristo nguwo umukiza wacu ngubwo uburyo abahanuzi bose bari bambaye umuringa nyiri umuringa aje bagatega akaboko